indirimbo ni message yawe ni message yanjye umwamageze ku irembo yego umwamageze ku irembo aje gukora nyabe ntabwo atinze twamenye ubwenge bavuga ngo araje abantu babihindura nk'ibisanzwe ariko Yesu araje amen kandi ageze ku irembo niko muri bya ririmbye ngo ageze ku irembo icyo cyari gicuku gicuku imana idufashe tugirire neza yo haleluya igicuku haleluya hari igihe umuntu aba mu gicuku lebo shaya mandela hari igihe umuntu aba mu gicuku yego akihakana imana ndakumva akavuga ngo si imana yavuze ndakumva ariko nagira ngo utangarize ni imana yavuze amina ni imana yavuganye na haleluya ihangane yego ihangane utegereze imana ni imana yavuganye na no kubikoriza ariko haleluya hari igihe kimwe ntabwo nzi igicuku urimo ntabwo nzi igicuku uhuye nacyo ariko imana igufashe imana imfashe tugirire neza igicuku gituma umuntu ava mu byizerwa igicuku gituma umuntu yiheba akiganyira ariko ntabwo n'igicuku urimo ariko igihe kimwe reka twongere tubasuhuze mwebwe mwese abakunzi bihumure TV amahoro y'Imana abane namwe urukundo rw'Imana rubaganze muhirwe mu byo mukora byose kandi uwiteka ahire imirimo y'amaboko yanyu icyo werekeje aho amaboko cyose kijye kiba cyiza kandi aho werekeje umutima uwiteka ajye abana nawe agendane nawe akorane nawe ntangira mbasuhuza mvanga Imana ibishimisha ibyishimo biruta imyaka mwabarijwemo kandi Imana igushumbushe ibyinzi zari iyo ndamukanyo nta wundi rero ni Bobo ese irabashimisha mutubwire cyangwa se mwamumva bimeza bite nawe urahumurizwa kubwiyo ndamukanyo amahoro y'Imana rero abane nawe uherereye hose wowe wakoze subscribe wowe uri hanze mpande nye zose z'isi ndagusuhuje uhabwa umugisha kandi nawe utarayikora wayikora rwose ukawuduteye inkunga kirusheho ugasharinga ugahereza abandi bakumva ubutumwa bwiza rero tugira isengesho rya saa sita z'ijoro dushimira Imana ko yaturinze uwo munsi ndetse tunayiragiza uwo twinjiyemo tugira niba ture mu gitondo saa kumi n'imwe dushimira Imana ko twabanye nayo mu ijoro ryose ndetse turayiragiza ibyo tugiye gukora rero imbere ya kamera hari umutumirwa nanjye ndemuhe umwanya yivuge nanjye numvireho rero ndagira ngo dutangire dusenga dushime Imana ubundi izibane natwe tumwakire Mwami Imana yacu turagushimye dushimye kugira neza kwawe turagushimye ko urukundo rwawe ruhebuje byose urukundo rwawe rurahebuje uhimbazwe ushirwe hejuru turagukunda kandi niwe wadukunze mbere yuko tugukunda amahoro dufite tuyakesha umusaraba amahoro dufite tuyakesha ngo bana natwe muri uno mwanya dukoresha ibyo gutwari dukorane na ijambo ryawe ubane natwe udushyigikire urakoze mwami tugiye kubana natwe mu izina rya Yesu izina z'umwami wacu Yesu Kristo twe tuvuge cyane ngo amen turakwakiriye kwihumure TV murakoze cyane amahoro y'Imana abane na yego namwe batangira twibwira tukakumenya nitwa Tuyisenge Gerard bakunda kunyita akazina k'agasino kazungu yego tari kazungu wa wundi ariko oya kazungu umukozi w'Imana ni kazungu uvugize Imana si kazungu ry'abantu yego tubwire byimbitse naturutse kare ka Gasabo umurenge wa Ndera yego nkaba ndi umukristo ndi umusore ushima Imana agira ubuntu nkaba neranira mu itoro rya ADEPR yego umudugudu wa Musave Ibindi Yesu aduhana umugisha. Amina. Amen. Kazungu ni ryo nkoresha. Ntacyo bitwara. Izina ni rikujije. Nk'umusore uvugira Imana, ukorera Imana. Yego. Muri no minsi bivuga ko bigoye. Mushobozwa n'iki? Pawulo abivuga neza ngo ushobora byose na Kristo imbaraga. Yego.
nagari imbaraga zacu ah ego twitege ryari eh icyo mvuze nawe urakyumva ibutaha iza tuzatera intebe ebyiri twitege ryari cyangwa se hari umukobwa ushaka kubona kuyihumura akavuga ati ngeze yerekwa nitambuke se kiziyerekwa kireka nago nzi nago nzi rimba ari yerekwa koko ari ryo ariko ribaye ari ryo rikaribu ntaho rarigira oya ngutango bushyireho limite uvuga ati mureke muhave oya nago ndarigira ntahere kuragira yewe ndacyategereje umwami yewe reka mbubwa Yesaya nakubwa ubwa Elisa wabwiye Imana ngo ambo bari ukampumurira Gehazi ere Imana igumure urareba ariko ngaho ukanga kuve mu kinyoro cyari muri cyakinya cy'Adamu oya nabwo ni mu kinyoro cy'Adamu ariko igihe n'igihe cyacyo igihe cyageze ibintu byose byijyanamo okay ntago twirirwa tujya muri ibyo byinshi byinjye nakari gaciyemo kugira ngo tubanze tuniyumvanemo dusabane duhuze biraba ngo ntabagenda batibwiranye rero umumaje kumwumva kazungu kazu karibu rero utubwire iki Imana iri kuvuga igutumyeho ku bantu bo kwihumura TV ndetse n'isi yose yego ndiho yabantumyeho katonde turimana indirimbo ya 2022 ugushimisha Imana yego umwamageze kwirembo wabambwe kumusaraba yaje gukoranya be tubane mwijuru Kwirembo ari kwirembo nuko araje yesaje kandi ageze kwirembo Imana ibahe umugisha iyo ndirimbo ni indirimbo yawe ni indirimbo yanjye muri imyarimba ngo mwamageze ku irembo wabambwe ku musaraba araje Imana idufashe tugirire neza iyi ndirimbo ni message yawe ni message yanjye umwamageze ku irembo yego umwamageze ku irembo aje gukoranya be ntabwo atinze twamenye ubwenge bavuga ngo araje abantu babihindura nk'ibisanzwe ariko Yesu araje amen kandi ageze ku irembo ni kumuri bya ririmbye ngo ageze ku irembo Imana iduhane umugisha amen reka twihuse dusome ijambo ry'Imana babwire iki Imana yashyize ku mutima wanjye Imana imagurukije mu gihe gisa nk'iki gikomeye kigoye ni igihe ijambo ry'Imana ribaye ingume yego ariko ndiho yabantumyeho amen ndiho yabantumyeho yambwiye ngo mbabwire ngo mwitegure mwitegure mu mesi byambarwa umukoraje amen mwitegure mu mesi byambarwa umukoraje amen Imana iduhane umugisha amen reka dusome ijambo ry'Imana turasoma ubutumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Matayo 25 turahera ku murongo wa mbere umutwe uravuga ngo umugani w'abakobwa 10 icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzagereranywa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe ariko muri abo 15 bari abapfu abandi 5 bari abanyabwenge abapfu bajyanye amatabaza yabo nibajyana amavuta ariko abanyabwenge bajyana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo umuko atinze bose barahunikira barasinzira 6 ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukoraje
nimusoke mumusanganire. Maze babakobwa bose barahaguruka baboneza amatabaza yabo. Abapfu babwira abanyabwenge bati, nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima. Ariko abanyabwenge barabahakanira bati, oya, niyadukwira twese. Ahubwo nimujye mu bahanduzi muyigurire. Bagiye kugura umukwe araza. Abari biteguye binjirana n'umukwe, urugi rurakingwa. Hanyuma babakobwa bandi nabo baraza barahamagara bati, nyakubahwa dukingurire. Nabo arabasubiza ati, ndababwira ukuri yuko ntabazi. Yego. Nuko mube maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe. Mwakiriye ijambo ry'Imana. Amen. Bene data, dufatanyije urugendo rujya mu ijuru. Iri ni ijambo ry'Imana Yesu yaciriye umugani abigishwa. Abakobwa icumi bashushanya itorero. Ngo hari abakobwa icumi, ngo ariko muri abakobwa icumi harimo batanu b'abanyabwenge na batanu b'abapfapfa. Yego. Imana idufashe itugirire neza. Ijambo ry'Imana ratubwiye ngo abakobwa bari hamwe bari mu mwanya umwe, ariko ngo habe mu gicuku ngo barasinzira. Imana idufashe itugirire neza. Ngo barahunikira barasinzira. Imana idufashe. Amen. Imana idufashe itugirire neza. Ntabwo nzi igicuku urimo, ntabwo nzi igicuku uhuye nacyo, ariko Imana igufashe, Imana imfashe itugirire neza. Igicuku gituma umuntu ava mu byizerwa. Igicuku gituma umuntu yiheba akiganyira, ariko ntabwo nzi igicuku urimo. Ariko igihe kimwe Aburahamu na Sara bageze mu gicuku. Ngo bagere mu gicuku, Sara abwira Aburahamu, aramubwira ati, rero ibintu biranze, njyewe ngeze mu zabukuru, ndabona igihe cyo kubyara kitagihari. Nta nubwo ngiye mu mihango y'abagore, ariko unyemerere ngushyingire umuja wanjye. Ahari mwabyarana tukabona umwana uzazungura ibyacu. Yego. Icyo cyari igicuku. Icyo cyari igicuku gituma. Gicuku. Gituma wibagirwa isezerano wagiranye n'Imana. Igicuku. Hageze mu gicuku, Aburahamu nawe arabyemera. Yemera gushyingiranwa n'umuja, yemera kubana n'umuja we. Ni ukuri. Icyo cyari igicuku. Gicuku. Imana idufashe itugirire neza. Yo, haleluya. Igicuku. Haleluya. Hari igihe umuntu aba mu gicuku. Lebo shaya mandela. Hari igihe umuntu aba mu gicuku. Yego. Akihakana Imana. Ndakumva. Akavuga ngo si Imana yavuze. Ndakumva. Ariko nagira ngo utangarize. Ni Imana yavuze. Amina. Ni Imana yavuganye na. Haleluya. Ihangane. Yego. Ihangane utegereze Imana. Ni Imana yavuganye na. No kubikoriza ariko. Haleluya. Hari igihe kimwe umuntu ajya gusenga yifitiye ikibazo cy'inzu. Glory Lord. Cy'ubukode. Ariko Imana ikavugana nawe. Yego. Ibitandukanye. Imana idufashe. Kuko ari Imana ireba mu mutima ikamenya ibyihutirwa. Imana ireme byihutirwa. Mujye gisa nk'icyo Imana ireme byihutirwa. Yego. Ireme byihutirwa. Haleluya. Mu gicuku urimo Imana ireme byihutirwa. Imana idufashe tugire neza. Amina. Ngo abakobwa barasinzira. Yego. Ariko ngo umukwe. Ngo umukwe ngo aze ngo arakomanga. Ngo akomange. Batanu bapfapfa. Babwira abanyabwenge ngo nimuduhe ku mavuta. Abanyabwenge babwira ngo hoya. Ntabwo yadukwira. Aya mavuta. Twari yarinze. Twaciye mu mibabaro turihangana.
turarinda turi namavuta yacu tuba muri kore turi namavuta yacu havuga tumwe bari namavuta ya uri namavuta yawe uri namavuta yawe mu gisanga ikintu uri namavuta amina ndiho yabantu myeho arambira ngo mwitegure mu mesi byambarwa umukoraje kwitegure mu mesi byambarwa umukoraje haleluya haleluya umuri njana wijana numunane arari mangonje no mu Kristo yego ngo nzahora ndiwe haleluya igihe cyose yego nzahora ndi mu Kristo amena shona nzahora ndi mu Kristo mu burwayi nzahora ndi mu Kristo amena mu ntambara nzahora ndi mu Kristo iri tugerageza byose dukuye kuba Kristo Imana idufashe tugire neza. Amen. Ibi tugerageza mu byo ducamo tugomba kuba abakristo. Kuko igihe kiraje kandi kirasohoye. Amen. Kugira ngo bimenyekane umukristo n'utari umukristo. Imana idufashe tugire neza. Amen. Kuko tugeze mu gihe ijambo ry'Imana rigiye kuba inkume. Uzaba atarasomye ijambo ry'Imana. Yego. Utarafite icyo yibitseho. Aya hagiye kurangira. Uza badafite ijambo ry'Imana yibitseho. Yego. Aya hagiye kurangira. Ariko Imana idufashe. Idufashe igihe mu gihe gisa nk'iki. Mwana dukomeze. Idufashe mu gihe gisa nk'iki. Haleluya. Mukobwa Imana igufashe. Musore Imana igufashe. Mubyeyi Imana igufashe. Amina. Mu gihe gisa nk'iki. Haleluya. Imana ikugarukeho. Ikwambika imbaraga. Amen. Kuko umukoraje kandi ageze ku irembo amena ubundi mu bisanzwe turabizi ko mu miryango iwacu twitegura umukwe dutanga invitation tugatumira inshuti n'abavandimwe abakuru bagakubura abamesa bakamesa abakodesha amakositimu abakodesha imikenyero bakayikodesha abayigura bakayigura bakitegura umukwe kugira ngo umukwe naza azasange basa neza siko bimeze se cyane bagatirinza amarangi bakitegura kugira ngo umukwe naza yego azasange basa neza biteguye atazabacisha mijisho siko bimeze se cyane mu muco wacu wa Kinyarwanda siko bimeze rero naje kukubwira ngo itegure umesi byambarwa amen umukoraje amen kandi ageze ku irembo amen tugeze mu gihe gikomeye intwari zirananiwe intwari zirananiwe hasigaye intwarane kandi ijambo ry'Imana rirambwira ngo mu byahishuwe ibice bitatu ngo bazamekwa amakamba y'ubugingo ntabanesheje amen ntabwo ari abaneshejwe ntabanesheje yego mwene data dufatanyije urugendo rujya mu ijuru nyemerera wimbe mizini imbaraga kuko reba imisozi wazamutse reba imibabaro waciyemo ukihangana ugategereza Imana amen unaniwe ku munota wa nyuma amen ariko nakubwira ngo iyumbe mizini imbaraga umuko ageze ku irembo utananirushe igenda Imana idufashe tugirire neza hari umugabo n'umugore umwe witwa Ananiya na Safira. Umugabo n'umugore bageze igihe bajya inama cyo kugurisha isambu ya. Babwira umukozi w'Imana amubwira ati udufashe gusenga udusengere tugurisha isambu yacu tubone umukiriya. Yego. Umukozi w'Imana arabafasha gusenga barasenga. Yego. Babona umukiriya. Ngo bamare kugurisha bigira inama hari igihe umuntu abafite akazi ariko ukwezi kwagera umushahara ukaza ibibazo bigahita biza biruta umushahara niko biri ukarya ibyaho ukarya n'ibyima ukarya n'icyacu ariko ngo bajya inama aramubwira ati rero turabona bitavamo yego ibyo twemeye tabona bitakunda reka tumubwire reka tumubeshye tubane dukureho aya ngaya yego tuyabike tumubeshye bajya inama yo kubeshya
ngo nani yagende ahagera mubaza aramubwira ngo dore ibyo twagurishiye nibi mukoze mana mubaza ngo niki gitumye wigira inama yo kubeshya umwukara w'Imana umugabo ararahira aratsemba rwango ni nayo ngayo twagurishije ariko najya nkubwire ngo Imana ntago igibeshywa Imana si umuntu ngo ibeshywe Imana yo iza kwiteka irebera ikareba niba ibyo bakuvuga koko ari ukuri cyangwa ikareba niba bakubeshyera nimba bakubeshyera ni amahoro ariko niba ari ukuri wisuzume ngo naniya ngo amare kubeshya umwuka w'Imana aramubwira ngo ntago ari njye ubeshye ubeshye umwuka w'Imana umwuka we urahera bamujyana bagomba kumujyana mu kandi kanya umugore we nawe baraje aramubaza ngo mbese ibiguzi ni ibingibi mwagurishije umugore nawe aramubwira ngo nibyo twagurishije nawe abeshye umwuka w'Imana aramubwira ngo ibirenge bivuye kujyana umugabo wawe ngibyo mu marembo nawe biraje bikujyane nawe umwuka urahera nawe arapfa ingaruka y'icyana urupfu ntacyaha gitoye imbere y'Imana mwene data dufatanyije urugendo rujya mu ijuru icyaha ni icyaha imbere y'Imana icyaha cyose kiranga yes uravuga ngo kubeshya bazize icyaha cyo kubeshya yego ndagira nkubwire ngo garukira aho ngaho ajya nkubwire ngo nugarukiraho ngaho kuko ingaruka z'icyaha n'urupfu uhunga icyaha kugira ngo udapfa uhunga icyaha kugira ngo ubeho kuko umukwaraje kandi ageze ku irembo amen ijambo ry'Imana rirambwira 24 ubutumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na 24 ngo uwo munsi uzaba ari umunsi uteye ubwoba ni umunsi w'amarira ni umunsi w'umuborongo ijambo ry'Imana rirambwira ngo ni umunsi utarigeze kubaho mu mateka y'isi ni umunsi utarigeze kubaho ngo uzaba ari umunsi uteye ubwoba kubivuga biroroshye ariko mwene data ndakwinginga kugira ngo dufatane amaboko amen dufatane amaboko kugira ngo turinde ibyasezeranijwe dufatane amaboko kugira ngo dukomezanye urugendo uyu munsi ni umunsi ijambo ry'Imana rimbwira yuko usibye n'abamarayika n'umwana w'Imana Yesu Kristo ntabwo uyu munsi awuzi ni umunsi uzwi n'Imana Data yego ni umunsi uzwi n'Imana gusa nk'umugabo n'umugore bazaba baryamye mu buriri bumwe umugabo azagenda umugore asigara umugore azaba ari kumwe n'uruhinja uruhinja ruzagenda umubyeyi asigare uzaba ari umunsi w'umubabaro uzaba ari umunsi uteye agahinda haleluya Imana idufashe tugire neza ni umunsi utarigeze kubaho reba iyo shusho y'umubyeyi n'umwana reba iyo shusho y'uruhinja n'umubyeyi umubyeyi umwana yagiye umubyeyi agasigara n'amarira icyo gihe abantu bazaba basinziriye abazaba bari mu bitanda byabo bazabyuka basange abana bagiye azabyuka asange umugabo yagiye abazabajya baryamanye ari babiri bazabyuka basange umwe yagiye umunsi Imana izavuga waba uri mu isoko waba uri muri gare aho waba uri hose Imana izo mbwa n'umuri kwe kuyumva ntabwo ari muntu wese uzumva Imana kuko Yesu azahagarara ku bicu ntabwo Yesu azagaruka no mu isi yego ibyo twamukoreye tubiziranyeho Yesu ibyo yakorewe
agashinyaguro yambitswe ikamba ry'amahwa sibyo gusa yambitswe urubindi si yo sibibona niyo mpamvu Yesu ntazagaruka mu isi azahagara ku bicu buzima uzaba ari maso niwe uzayumva amen uzaba ari maso uzaba ufite mu mitima ye inzira zigana isi yose yego niwe uzumva Imana mwene data ntabwo nzi igice ukurimo ariko komera ku ijambo ijambo ry'Imana avanga nimuguma muri njye ijambo rya niguma muri na ijambo rikaguma muri mwe musaba icyo mushaka cyose ijambo ry'Imana riguma muri wowe uzabaho ukomeye amen uzabaho wuzuye komera ku ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana n'ubuhanuzi butavangiye amen itegure ndiho yabantumyeho itegure umese byambarwa umukwaraje ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo umukwaje ngo akomanze ngo abakobwa batanu bapfapfa ngo amataba ngo bacane amatabaza y'abarazima ngo abwira abanyabwenge ngo nibabahe ku mavuta abanyabwenge babwira ngo wapi amavuta yacu twayakomeyeho ibintu muri kubivangavanga twayakomeyeho muduseka twayakomeyeho mudukoba twayakomeyeho amatangazo aramanikwa mujye mu bahanduzi mugende muyigurire ngo bagende ngo mukwe araza ngo mukwe yinjira n'abari biteguye ngo babandi ngo baze ngo bakomange ngo databuja ngo dukingurire umukora ababwira ngo ntabwo mbazi ntabwo nigeze kubamenya uyu munsi byashoboka ko warucitse intege uyu munsi birashoboka ko warutenebutse ariko onjya wiyumvemo imbaraga ukomere ku cyo wavuganye n'Imana amen ukomere ku ijambo ry'Imana Imana idufashe tugirire neza amen Imana idufashe tugirire neza ijambo Imana rishyize ku mutima wanjye niryo ngiryo witegura umese byambarwa umukoraje amen mwakira ijambo ry'Imana Imana ibaho umugisha amen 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 abakunzi bihumure TV ese koko kazungu tumugatonya azongere aze batubwire mwakira ijambo ry'Imana neza mwumvishe ko umukwaje witeguye umukute tabaza ryawe riracyaka cyangwa naza nibwo ujya mu bahanjuze ibikeho amavuta kazi Imana iguhe umugisha murakoze twagira ngo nundi udusoreze udusabira ku Mana urakoze Mana turagushimye umwanya mwiza uduhaye nabo dusengeye ijambo ryawe dusenge imitima yumvise ijambo kugira ngo yumve kandi yumvire Mana tukweretse bari bacitse intege abari batenebutse abari bavuye mu byizerwa kugira ngo ubambike imbaraga kugira ngo bashoboze gushobora kugira ngo ubwo mukwe aje gutwara itorero aje gutwara abera azasange biteguye dushoboze Mana utwambike imbaraga z'umwuka wera kugira ngo tubashe kunesha ku munsi mubi urakoze Mana kumvise gusenga bana tukomeze kubana n'abizera twize mu izina rya Yesu Amen. Amen. Amen.